Iyo ugiriye Imana icyizere, kwizera kurarema, sibyo?
kwizera kurema ibitangaza ariko nyine kwizera kujyana n'ibikorwa shatse kuvuga ngo ngiye kugenda mu kanya kandi ndi kumva mfite icyizere cy'uko none turi burigendetse tukarya tugahaha Gaburiya simba nshaka kugushyigikira ikintu nanze nanze ko n'ikindi gihe wazagira ngo ngushyigikira mu bunebwe mu gucika intege oya ukora ubundi seri Gaburiya ndagukunda nange urabizi I'm going to go to the house. Yaza se umugore wanjye baramuhinduye bimeze gute ariko rakoze usanzwe ubinziho ntabwo nabikora pe urabizi ko igihe cyose niyo byanze rega buriya nanjye ntabwo buriya nkomeje nta kugendesha gake wajye ugira ngo ndimo ndagushyigikira n'ikindi gihe ariko mwiza Ari mwiza cyane. Erega Imana izatugirira neza. Ariko dukwiye kwizera Imana. Kwizera Imana hari igihe segeze iduterera. Ntabwo Imana yaduterera. Burya kwizera harimo byose, harimo ubuzima, harimo ibyo kurya, harimo ibyo kunywa, harimo byose. Nicyo ngukundira. Wowe burya ugira kwizera kwinshi. Cyane. Erega burya umuntu utizera aba ameze nk'utari I'm going to go to the house. Imana irakora